kuntu wamakingira ukankubita ipinda nkiberera neza nanjye nkajya kukikwiye banke ibintu byaza muri ibu ariko ikigali ugasanga abana b'abakire bakoze agakundi kabo baragendana nk'abana b'abakire n'abana b'ikagari okay wa wundi umukene yabibona kumva nyine arashaka kuba nkabo noneho aho ngaho haza ibintu use nkaho ugaruka hano kugira ngo tutaza kuva muri frame neza noneho hakaza ibintu bibiri ushobora kujya muri icyo kigare nawe ugakurikira wirengagije iwanyu cyangwa se ugaheranwa n'agahinda byose birashoboka na depression ikaza narebye umwana w'umukene n'ubu uri umuhanga kurusha umwana w'umukene iyo mpamvu ntabwo ushaka kuba nayo ntabwo ni gute ushaka kumbwa nibyo rero wa mwana uzika yibaritsemo iwabo ngo iwacu turabakire turakize niyo nanatsindwa dushobora kujya hariya iwacu hari agakampani nshobora kugenda nkahita nose bivuze ngo nta mwana w'umukire w'umuhanga n'abana b'abakire se baba mbere probability umwana w'umukire aryoshye amafaranga y'iwabo w'umukene yabiguha motivation yo kuvuga ateka nanjye nige nanjye nzagira icyo nigezaho wow ako kantu mugakotinge neza kwiga ufite intego yuko nawe umwana wawe nawe uzabaho neza ebana gake welcome kuri Teacher Tony as a YouTube channel muri kumwe nanjye Teacher Tony n'ubundi niko kuri YouTube nitwa so muri aka kanya nabamenyereje ko tuzajya dukora ama interview agendanye n'imibereho y'abanyeshuri umuntu wese dukurikirana first thank you manzi ukore subscribe kuri iyi channel utuzamure turebe ko twazamuka turebe ko twagenda tuzamura umuryango nyarwanda tuzajya dukora ibiganiro bigendanye n'ubuzima bw'abanyeshuri ku ishuri bimeze gute ubuzima bw'abanyeshuri buri kwitwara gute kuri uno munsi rero mbafitiye abatumirwa beza bari intelligence those guys abanyeshuri hano first ngiye kubaganiriza muri kano kanya ngiye kubaganiriza kuri topic nziza first ese kwiga muturutse mu miryango abana bavuka mu miryango ya gikire n'abana bavuka mu miryango ya gikene ese nyine bigira izihe ngaruka mu myigire yabo first ndamanza mpere hano abatumirwa babiri reka manze mu kinyarwanda bavuga ngo nta sake nta nkoko kazibika isake ihari reka manze mpere hano ugende isake so ntabwo mbisi isake ahubwo mweretse yuko ari bubanza so uramanza twibwire so umanze utwintroducing wowe ubwawe none tujye ku ruhande okay nkuko bisanzwe we tumaje kumenyerana turamenyeranya abakurikiye interview yabanje baranze n'izindi zabanje cyangwa se abareba desako Teacher Tony n'ubundi muranzi kuri Teacher Tony nyina nitwa Linga Linga ije Linga ubundi amazina yanjye ni Muhirwa Rodrigue niga senior 6 okay so hano dufite ladies umukobwa hano aramanza twibwira amazina yiwe atubwire aho yiga amanza introduction yiwe so umwanya no wawe okay murakoze cyane nanjye muranzi umaje kumenyera nanjye kuri YouTube Teacher Tony nanjye nyuma muri desako nyina nitwa Ada amazina yawe yandi ubuzima busanzwe nitwa Wibambe Cecile wiga mu wakanda niga mu wa gatandatu irihe combination MCE ubwo bivuze iki imibare computer science and economics ubwo imibare computer science and economics bisobanuye imibare ikoranabuhanga ubwo bisobanuye ko ushobora kuba wahakinga none se kamanze nkubaze akabazo k'amatsiko mfite ibibazo by'ubukene njye nta mafaranga mfite abantu muri kumbona batagira ngo wenda narakize meze neza oya mfite imani mukire muri nanababwira nakamomo kanje mukanagaho urero nk'umuntu byanga bikunze nk'umuntu wiga computer ushaka no kuumuhaka nta kuntu wamakingira ukankubita ipinda nkiberera neza nanjye nkajya kukikwiye banke ibintu byaza muri ibu
ariko I know arabeshya ntabwo So, ahubwo byanga bikunze sibyo agomba kudufasha kuri zino platform byanga bikunze tukabizamura byanga bikunze tukazamura social media zacu tukareba ko zishobora kuba zazamuka tukazigeza ku rwego rwo hejuru ubusobanuro ko nk'umuntu wize computer science ukwiriye kutwereka n'uburyo twakoresha social media ariko muri aka kandi akantu nshaka kugira ngo tuganireho muri rusange nshaka ko tuganiraho muri rusange ndashaka kubabwira rimwe na rimwe tuvuka mu miryango tutahisemo kameme twese twisanga ubuzima bwacu bwabayeho tukavuka dukize cyangwa se dukennye ntabwo nshaka kubabaza ahantu muvuka ariko nawe uburyo mugaragara nyine muvuka mwana n'abana b'ingagari twariyakiriye kameme hari ukuntu ubona agafensi n'agasura ukabona kabisa aba bana bameze neza ni gute hari ukuntu umwana wisanga avutse mu muryango ukennye undi akavuka mu muryango ukize hari ukuntu wisanga umwana ari muri garidiyeni cyangwa ari muri primaire ariko ari kwishyura nk'ibihumbi 900 ku gihembwe cyangwa se 300 cyangwa 400 ariko hakaba hari n'umwana nyine uri kwigira ari kwishyura 950 cyangwa 200 nayo atabashe kuboneka umubyeyi yagiye kuyahingira ese nk'uwo mwana iyo yisanze muhuriye ku buzima bw'ishuri ni izihe challenge zirimo ese koko uwo mwana nyine biba byifasha ku buzima bw'ishuri kubihuza ni izihe challenge umwana wavutse mu muryango wa gikire agira n'uwavutse mu muryango wa gikene agira reka manze mbere nagohereyeho kamanze mpere kuri Wayne. Okay, murakoze. Challenge umunyeshuri ahura nazo iyo yavukiye mu muryango w'abakire cyangwa se w'abakene bose bisanzwe bahuriye ku ishuri. Suppose hari igihe usanga akantu k'ikigare nako kazamo. Ikigare. Ugasanga abana b'abakire bakoze agakundi kabo baragendana nk'abakire. Nk'abana b'abakire. Abana b'ingagari. Okay. Wundi umukene yabibona kumva nyine arashaka kuba nkabo noneho aho ngaho haza ibintu use nkaho ugaruka hano kugira ngo tutaza kuva muri frame neza noneho hakaza ibintu bibiri ushobora kujya muri icyo kigare nawe ugakurikira wirengagije iwanyu cyangwa se ugaheranwa n'agahinda byose birashoboka na depression ikazamo uzi kubona dusupoze nko mu kigo mwigamo habamo kantine dusupoze iwanyu uza nta jade poshe baguhaye sibyo akabazo k'amatsiko utarakomeza amafaranga menshi baguhaye ugiye ku ishuri ari nka pocket money yarangaye akabazo k'amatsiko umugambo make rimwe byibuze menshi baguhaye ahubwo se wambaza ngo iyo ndi ku ishuri igihembwe kirangira ukoresheje nta kibazo ashobora kuba yajya nko muri 40, 50 gutyo nta kuntu umwanya adagute wanyu bakakugira naho umwana kuko ndi kumva ayo mafaranga 40 ashobora kuba ngiye nshobora kubona no kuyakorera mu kwezi ntayakorera iminerevare y'undi mwana ariko anyway it's komeza it's the way of life abantu nyine tuba dutandukanye noneho ngarutse kuri icyo kintu twari turi kuvuga ubwo uwo mwana ikintu kimwafekta no mu masomo ye ukumva birahagera ugasanga ariga avuga ati se n'ubundi iwacu nta kuntu bimeze n'ubundi turi hasi ibintu nk'ibyo nyine noneho ugasanga abana akuzana arebe umwana w'umukene niwe uri umuhanga kurusha umwana w'umukene iyo mpamvu ntabwo nshaka kuba nayumva ntabwo ni gute ushaka kumbwa byumve nibyo rero wa mwana uzika yibaritsemo iwabo iwacu turabakire turakize niyo nanatsindwa dushobora kujya hariya iwacu hari company nshobora kugenda nkahita nose bivuze ngo nta mwana w'umukire w'umuhanga n'abana b'abakire se baba mbere probability ngewe kuri overview yanjye probability nabonye umwana w'umukene nabonye niwe ukunda kuba ari umuhanga kurusha umwana w'umukire uri kubyumva gutarati umwana w'umukene aba ari umuhanga cyane kurenza abana b'abakire uri kubyumva gute yewe buryo ndi kubyumva ubwo niko yabibonye ariko ubwo yabibonye ahantu hamwe ariko hari n'ahandi byanga nose tuzi abana benshi b'abakire bagiye baba ba mbere bakabona amaburse bakagenda bagakora bakajya kwiga za kaminuza bakajya kwiga Oxford n'izindi kaminuza tuzi zikomeye rero ntabwo twakonsideringa cyangwa ngo tumentioninge ko abana b'abakire banga kwiga
ngaba abakene bari bo biga kuko bazi ko nta mafaranga bafite. Okay, kuri iyi ngingo tuzashaka umwanya uhagije, sibyo? Tuzashaka umwanya uhagije kongera tugisubiremo. Hari akandi kantu nshaka kubasigamo tuzaganiraho ubutaha turimo turibaza ngo ese ni iki? Hari ukuntu bajya bavuga ngo umwana w'umukene ufite igare yiguriye aruta umwana w'umukire ugenda muri benzi. Ise yaramuguriye. Iyo ngingo tuzayivugaho ubutaha, sibyo? Kubera ko umwanya dufite mujye kujya mu masomo yanyu, ntabwo dushobora kubicira amasaha, ariko mu magambo make ni izihe nyungu zo kwigana n'umwana mu kigo mwese utitaye ngo ni abakire cyangwa ni abakene? Mu boarding school, muri boarding school kwisanga muri hano mwese mu muryango ikize n'iy'abakene byose mugahuriza hamwe. Ni izihe nyungu zo guhurizamo hamwe? Reka mbanze ngiye kumubwira inyungu ya mbere. Inyungu ya mbere y'uri umukene wigana n'abantu bo mu bakire. Hari igihe usanga abantu bo mu bakire ari n'abanebwe, atabasha no kwifatira note, uri kumva? None akabwira wa mwana w'umukene ati we nyandikira, akamuha amafaranga. Iyo ni inyungu ya mbere. Kurya amafaranga kwandikira b'abanyeshuri b'abana b'abakire ntibandika. The second. Icya kabiri haba harimo n'inyigisho tusibyo. Kubona umwana w'umukire aryoshye amafaranga y'iwabo, wowe umukene yabiguha motivation yo kuvuga ati reka nanjye nige, nanjye nzagira icyo nigezaho, nzagire nawe. Ako kantu mugakotinge neza, kwiga ufite intego y'uko nawe umwana wawe nawe uzabaho neza ebana gake, wowe ufite Yehova byo. Hari nyinshira tusamarize gusa muri make byanga bikunda iyo wigana n'umwana w'umukire cyangwa se wenda w'umukene, hari ukuntu umuntu mubi inshuti ku ishuri, ugasanga umuntu muri inshuti byanga bikunda. Niba naje nturutse mu rugo nkaza mfite amakayi wenda 7 kandi gusabwa amakayi 10, we akaza we bamuguriye bapfuye guterura tu, bateruye baramuhereza ati amaduze ati bateruye baramuhereza bamushyirira mu modoka baramuhereza ngatware. We arareba nkawe iyo muri inshuti byanga bikunda ntago mwarimu yagusohora afite amakayi ari muri dormitory atari gukoresha, araguherezamo nk'atatu ukoresha, cyangwa se nanone ubufasha ubwo yagufashije no gufashanya. Ikindi kintu abana bo mu bakire none se ubwo nagira inzara, we none hari afite amafaranga ajya kugira ati reka mbabukinge muri ubu buryo. Kumva iyi topic itarangira, reka mbabukinge muri ubu buryo kuko mugiye kujya mu ishuri. Reka mbasevingira kandi tuzongeye dukorane indi interview tuganire kuri iyi ngingo y'imibereho yo kuvuka mu gikene, kuko ndibaza umwana wa Cristiano uburyo abayeho ntago ari umwana wa Cristiano. Iyo ngingo tuzayinonosore neza. So rero reka tubareke bano banyeshuri tuzongera tuganira nabo neza. Ukomeze kudukurikirana kuri Teacher Tony, make subscribe, share. Rero tuzasubira ubutaha, sibyo? Amasomo meza kandi nizere ko mwese murabasina 6 muzabikora cyane. Mwasuhuza ababyeyi noneho. Ababyeyi turabasuhuza cyane, turabakunda mbese. Ushaka gusuhuza na murumuna wawe ntacyo? Njyewe ndasuhuza mama wanjye, nkasuhuza papa wanjye, nkasuhuza murumuna wanjye, nkasuhuza uwo bita Mucyo. Mucyo ninde? Mbese ni Mucyo nyine. Mucyo kari betara. Bose tuziranye mwese ndabasuhuza. Wowe byose byarangiye, nanjye Saliyuti tuzasubira ubutaha.